sibyo ndakwiyamye ntuzongere kugaruka ngaho cyane zagomagara abantu ngomagara abantu wundi bagusohore nabi shamba ba soni ibihumbi icumi wabuze undi muntu ujya kubiha aterekanye bere kwa fiye tugashaka tekinike nziza kuyo twashaka Dominique ari njye nawe ninduze ubwenge tutishe icyo cyo cy'umuryango ninduze ubwenge ari njye nawe baravuga ati kuba witeka ni mu bwenge kandi kuva ku mubyano uko kujijuka njye navuye mu byaro urumva nzi ubwenge ariko wowe kuko ukibirimo you're stupid yo ko tugenza rero nk'abagenzi bawe dore nashize yaranga utagira ngo ni ikindi kintu sishize ku ndeba gutya wo impamvu turanga amafaranga wanjye wenyine hi domi ya cyo ndanyemera amafaranga ariko izi saha abavandimwe babyi konje kugushaka we nkakubura sawa ugiye kwagera ihute nayo ngiye kugenda sawa harya ngo wanze gupfa igihe cyose wahereye gupfa byaranze tu chef nayo ndimo ndamurebera numvaga ameze nabi asa nk'umuntu ufite umuriro mwinshi cyane utagiye mu zose ngo wicare naje sinari kujya mu nzu nkasigamuhana karibu Halo. Nyine mama nawe nababwiye ngo nimba byananiranye mu bijyane ku bitaro ndaje mu kanya, sibyo? Eh mu mujyane ku bitaro ndaje. Nakubwiye ngo nuzajye kwa rupana uje gukora iki wallahi noneho nzanye icumi njye se nagutumye icumi ariko siko udasuzugura we siko utinyuka njyewe ibihumbi icumi njyewe fiye ese Dorcas sinari namuhaye atanu akabyanga ukaze umva Dorcas nanjye ni njyewe sibyo ndakwiyamye ntuzongere kugaruka ngaho cyane zagomagara abantu ngomagara abantu wundi bagusohore nabi shamba ba soni ibihumbi icumi wabuze undi muntu ujya kubiha aterekanye bere kwa fiye umva genda inzira ikuza arangana umva uyisebe mu mutwe wawe ntuzongere kugaruka uyisebe sha yaramvangiye nyine nari ngeze kure cyane nakongera kumfanga mbese igihe cyose nayereye nta kintu wumvise ubu ngubu byamfanze ni ukuvuga nyine nsobanura mbyumve ukuntu byagenze njye nagiye kwa Dominique aho nyine kwa Dorcas mbona Dominique araho ngaho ariko nari mfite igitekerezo cyo kumwica ngiye kumwica bura gato Dorcas baraje sura kwivuna iki ndimo mbona uri kwirushya mu bintu bidashinga ubundi urarwana n'icyo wamwihore nyine urabona bidashinga cyane rwose umunsi wa none utarapfuye umusore uriya muntu koko azapfa arimo aratinda asigaye ikize wamuretse akaguma kuri oya reka tubirangize n'ubundi natangiye ikintu reka gisoye nyine kumva uba urimo urata umwanya rwose washatse ibindi ukora urirwa kuri Dominique n'ubundi ni hahandi ntateze kubyo uko hariyo uri mu biki mbese urabona atarimo aragura undi mwana umva byose ni njyewe wabitangiye ni njye wamuhaye ubufasha ko mbonye ubwo bufasha mba urangize njye mba mboranyize mama wa Dorcas ari kugura undi mwana se we ntabona ibyo wakoze arabikoze ni njye yishingikirijeho ni njye asaba ubufasha rwose nzi wowe impamvu ufite impuhwe kambwire uzi ko ari wowe umugira ikigoryi ibintu byose ni wowe nese we wazunya kubufasha nkaho kwima oya hari ibintu birengeye uriya n'umugabo we niwe wamwishyiriye yanze ko tumusohora mara ngo tuhamuvane mureke yirwarize ese nabyemera urumva muramaje na umva nakataje ahubwo
Niki cyambuza. Uzi ko ari ngo kujya gutaburura umuntu mumva kongera kwica undi wese. Uri abara nari koko ko wamwihoreje. Nimba rwo gupfa ntapfe nyine. Reka mbirangize. Ako wabona igihe amaze hari ahantu. Wamuretse. Tuzagirwa no rubanza rwo kuba rifunga. Ukamwihoreje. Nundi icyake kwica naragikoze. Nundi reka murangize. Sibyo. Urumva muramaze. Rwose umva nta cyampagaritse ubungubu. Nabuze umuntu umuntu yakugira amagombe. Ese ngo wagize umuntu kugonora urimo uramwica burundu. Nese uwo bafashe yakoze icyaha ahanishwa iki? Nahanirwa nyine ibyo nakoze. Ariko mu gihe njye mfite uburyo bwanjye. Mu gihe nshaka kubikora urumva ari icyambuza. Tumva nakindira wowe. Ndumva udashaka kugira. Sinzi impamvu ndi kubikubwira. Wewe bigume ku ruhande. Ntuzabyivangemo. Urumva wa muramara ushaka kwica. Ntuzabyivangemo njye natazapfusa. Jive. Ibyo nagukorera wallahi. Naho abantu wabicikira. Ibyo byo byibora ko ukajya unera ubwoba. Ntabwo nkangika. Ibyo tubyihore niwanze kumva nyine birakureba. Ibizaba ntabwo njye mbirimo tu. None utari kunyumva uragira ngo. Ibyo tubireke twivugire ibyacu. N'ubundi njye sinzi impamvu wazanye ikiganiro. Utangira umbaza ubusa kuri Dominique. Sibyo twiganiye igihe rya nyayo dufitiye akamaro. Kwa nini tuzana mu bari? Tubyore ubundi birabira bari. Undi rira tubireke twikomeze story zacu mwana. Nakagegera akavuye aha ngaha mukanya. Mama kuri rero. Iyo ubuhari cyo kuzari kumfasha. Eda kwizera burya. Nubwo ucishamo ugashaka kutandukira. Ese ako kantu gakameze gate? Ukabonye umva wakiruka. Wagakubitira zero. Basi yazanaga amafaranga afatika. Afatika yahe. Yagiye kwa Dorcas aramukata yaraje kwa Fifi. Unyumvire nawe. Gusa umva. Guys. Nga umva amafaranga nasize inyuma nanga. Nese ahubwo ikibazo nibaza. Umuntu Dorcas yanze aba yumva wowe yakugira imbere. Yabonaga nyine nyakinnye fo. Wambwira n'umubare amafaranga yazanye. Nayo nkubwiye. Wase kugapfa. Ahubwo wakwereka ukuntu kameze. Wagafata ukakanika ukajugunya ku bati. Mana yanjye ntuzagirwe ngo uhure nako. Aho kazakumenya pa kuri inshuti yanjye, inshuti yawe nayo Dorcas kazakuzaho. Nyagasaza mu ndinde. Sha. Na. Ere nunda ho. Umwararuse. Ere gani. Imbeba amasazi ibiki byose rabatondagira. Sha. Dore aho ngo ndari kumamagara. Wasanga bazanye bibiri. Sha, banze igice mwana. Shaka nigendere nyine hari ibintu ngiyemo. Hari ibindi kwirukamo to. Nawe mutari hamwe nubwo ngo ntibwicaye hamwe. Uhora nayo ko butari mu mwanya. Sha rwose. Kandi ngende. Mugiye nkiri muzima amagaze ku rugaje yo. Ninjayo ninjayo nakwishye bizagenda gute? Mugiye amagaze ku rugaje byanjye byo. Ninjayo nakwishye bizagenda bite? Ntabwo wajyayo. Wakora iki? Wamubita se? Akira. Duping. Turateze. Ari mushare. Uba. Ari ibintu kirisha reka mwize ukuri. Ntabwo wajyayo. Ntabwo urajyayo? Umba umbwire menya. Ahubwo wowe. Ajya ngo uri gusenga. Ushaka kuri kongagisha. Ishaka karagafuka ku mukeri wa gushobora. Ajya ngo uri gusenga. Uri gusenga. Ndimo ndasenga nyine. Wowe. Yendo na pasteli wawe musenge yambiye yuko kugira ngo mukuru wanyu aboneke sha yambira kuri murapinga ubantu z'Imana uri murapinga sha si umva ako ubundi uzi ibyabaye Sodoma na Gomora ubuhanuzi oya uzi ibyabaye Sodoma na Gomora oya abantu z'itone abantu z'ikintu zazira uzi ikintu abantu bazazira kutumva kutumva none utekereza umuntu urumva mana reka ngiye nkubaze reka nkubaze mana y'urwanda reka nze nkubaze reka ngurugero wenda wakutse iryinyo rya by'imbere sibyo ni wowe ubizi wenyine umuntu aracetse akubwiye ati wowe Eric wakutse iryinyo wabifata gute bitsubiza wabifata gute ntago bibaho ntago bibaho uwo muntu ntiyarazi ko ngiye mfite n'abavandimwe yarazi ko ngiye nibana ngiye nyine yabwiwe niki yuko mfite umuvandimwe wabuze kuko ntago wowe Eric wakura ubuhanuzi bw'Imana ndabivuze ntago wakura ubuhanuzi bw'Imana no nzajyayo turebe no kuzica umukozi w'Imana tuzarebe ntago wanyica urabije kuba grafere ugiye kuba grafere wanjye nabyo byashoboka Imana yabivuze nabi namuwe usaba bate nkunyine
nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi ahubwo dore ikintu we reka nkugire inama nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi ubibyumve ubimenye nibiri kuvugana ngo ari kubivuga nta madaimon ari kukuvugira ngo madaimon ni iki se ahubwo niyo arimo tugomba umva kuna madaimon akurimo ntago uri kugira ubwenge buzima tugashaka tekinike nziza kuyo twashaka Dominique ari nge nawe nduze ubwenge tutishe icyoro cy'umujyango nduze ubwenge ari nge nawe baravuga ati kuba witeka rimwe ubwenge kandi kuba ku mujyano uko kujijuka nge navuye mu bya rumva nzu ubwenge ariko uko ukibirimo you are stupid wavuye mu byaha nge nabivuyemo dupinga ubutanza guteze pasteli wawe umubwire gute yanaguseka yaguseka wowe ubundi sanje uri ku telefone nsakuze abyumva aki kubona itabona akubona mama Diamond Gundi kwiriza ngo byari kumbi kurya ya mafiriti ukunda umva se nyine umva niyo mpamvu rero ubwenge bwawe ngiyewe ndabivuze reka ngize ukuri ubundi nandi kintu nakagombye kuvugana n'umupagane umupagane umva nari ibindi cyo pagane bwanje ngiye mfite technique uyu Dominique nzamubona ntagiye mu itaza makuru ngo niyangirize zina afane ubundi bimenye niwo Eric nzi cyangwa abaminduriye baguhinduriye farere reka mvune kunugura utoki kudatuma shira gakiza hasi tugatera petit frère reka kunugira ku petit frère reka kunugira utoki umva petit frère umva umvase uretse kugenda ako dorka vipsa wati bu tegerese kugiza ari cyari koko umva banguka ngikira gahunda sawa nawe niba nk'amasaha umuntu aba yicaye hari umuntu tuvugane saa kumi ntebe zirenze iminota mirongo ingahe yose agira gahunda waramurebe wese hari ubwo ari umushyashya batuzaniye se duruka sinasanga reka dutegereze turebe basi ariko nyine hashira iminota icumi atanu atari ingende ihangane byose bidufite inyungu nawe ihangane tumutegereze ariko uriya mukobwa tuzamukorera iki kugira ngo yumve biragoranye ikintu cyose ni ukumugira inama ndabona asigaye kujya umuntu anamutekerereza akamufatira imyanzuro ubwo ni byo gisigaye igihe mbese urabona umuntu akarukose ati ndagisha inama mbese tuvugisha ukuntu baracyari ambwiye ko yari ahageze ariko ngo ari kumanuka akayira Do it. Umva witurate ibibazo byawe kuko byawe mara umva bidashinga buri gihe ibyo tubyorere rero Dorcas inama twari dutanga ko turi batatu urabona ibintu byakomeye bimeze bite se none urabona Jisaya yabuze amafaranga yo kwishyura inzu nanjye ukwezi kwanjye kugiye gushira twamenye ko Mutabazi aguha amafaranga urumva urimo uraturya arasetse menye ko ari twebwe twagushizemo aka gakino tutabizi ariko uko tugenza rero nka bagenzi bawe dore nashize araranga utagira ngo ni ikindi kintu sishize ku ndeba gutya impamvu turanga amafaranga wanjye wenyine hi domi yacyo ndanyemera amafaranga ariko dore isi saha ari hehe akongera kubeshya kandi nguri tsamura gato amafaranga akabaraje ariko namwe mujye mwitondesha ibintu Nese niba naragize impamvu yo kudetanya guhereza niyo mpamvu wabigira big deal ngo iki Nese tuzitonda kugeza ryari amafaranga Sawe duhora twitonzi Nese jize ubundi se wowe urashaka nga Kuki urashaka nga Inzu nyishyira nga ura yewe Kuko none wongiye kuba banki yanjye Hano tubereye ho gufashanya Birumvikana ariko ndabona he Dore ukuntu jize abari kundeba ariko Ibyo tubyibarira tuyose amenye ubu Tufite amakuru Rumba ko ikintu Mutabazi nyine hari ikintu kirimo kiratuma udakora ibyo ashaka neza si byo kandi dore yaranakubwiye ngo mujyane Mozambique kandi uraza uratubeshya ngo nize ako sha umva Zambia si tubwira aho ugiye ukareba kutubeshya Zambia na Mozambique urumva ari bimwe hakoze ubundi ibyo ni ngombwa cyane
Nta nubwo binabareye. Iyo tubwira ngo basi ngiye kujya hanze. Ntuvuge ibyo. Nta nubwo bikase. Umva. Usko utangiye kunywa ubwenge. Sigara tubonye umudindo walanye. Namenye ubwenge se nakurusha. Nabarusha. Ushobora turushije ahubwo karabaye. Reka reka. Umva rero Dorcas. Njye rero nta mafaranga afite menshi. Urayafite. Ibyo tubyihorere. Iby'amafaranga tubireke. Tureretse ibyo turetse. Ibya mutabazi niko. Kuri kwigira ikigoryi. Ufite byawe. Ikigoryi sobwo cyoroheje. Igihe umuntu yahereye akwinginga uswajya kandi urebe nk'ubu yiboneye undajyana itiku nabwo yarifora nk'ubu yigeneje izera ngo wasakuze ngo kandi mvuge nahita ngutera kudeta vuba kandi koko wabikora yabikora ese ngo ubeshye vuba cyane byihuse ako mutabuze njye nawe ushaka kujyana nawe icyo nshaka ni ukumubeshya nkajya ndamukura amafaranga nta kindi na wakaza ese uzabeshya kugeza ryari si byo se iminsi igisambo ni 40 Kandi mutabazi mbona adakina mutabazi arakurenza arankunda nzakomeza mubeshye aragukunda nakazamenya ko kereka ibanga nakubikije n'umuntu uramukumvuyemo kandi abo ni wowe uzivamo nzivamo nti ahubwo reka nkureke mutabazi nagufata n'amafaranga wamuriye aho uzahungira he koko ko ariko mfasha ati ngende ikigoryi waretse akamubwiza icyo nzi cyo ubwenge bwo mu ginange tumuzakomeza no mu ginange sibyo igiye umazemo ntago ari muto mana nyiringamo rega n'abaswa babazi ko bafite ubwenge ngo utazi ubwenge afimubwe nabyuze nakubwiye ngo uyu mugi igiye umazemo ntago ari gitoya urakiye kumaze igihe kinini kurenza cyacu se egora wose ugiye kumaze rega afishikaye ngo amaze igihe mugi uriya musaza namufatishije uriya nzamwiyuburira mpaka kereka ahubwo ntimumva nimuramuka mumvuyemo byo rwose ibyanjye bizaba bindangira ni uko ayo mahirwe nayabonye gato waba ureba nakibuka se ko mwe musenye gahunda ahubwo se twakicana inshuro ebyiri cyangwa rimwe si nkuvemo urabukemura ibyawe vuba njyamo amafaranga nk'ayo amafaranga yawe ndayaguhereza ndabizi ko nta mutima ugira uyame nashizera kandi ugira uko umugenza nsishize aho urashaka ngahe nakubaye iyo amafaranga nishyura inzu nayo agomba kwishyura inzu amezi abiri ikurikiranya umuhe ibihumbi ijana abavandimwe babiri abavandimwe babiri umwana muto mufata nabi Nimuziko gato gakura abavandimwe babiri